Inzoga iraryoha. Ubu wanze kunywa inzoga? Wapi, ntabwo nabinywa. Siko abantu bajya bambwira ko nashatse ndi umwana. Ngo umwana? Ahubwo buriya turebye neza twasanga ari njye mwana uri hano. Ariko buriya byanashoboka. Byashoboka pe. Utazabona tuno twanwa ngo ugire ngo ndi umwana, ndakabebe. Ariko madamu, nawe urabikonfirmye ko ndi umwana? Ubikonfirmye gute? None se ko mbona ibikorwa byose ukora ari nk'iby'abana? Ariko madamu, ko nuko marabika pe. Ntibazagize umuntu ucaka uri kuvuga ngo umugabo wawe ni umwana. Ubwo se no mu cyumba ndi umwana? Oya, ntabwo ari ibyo ngibyo nshatse kuvuga. Nawe urabizi ko ari amasegonda 20. Nyamara ndarengana. Ubu ngubu turebye neza twasanga ikibazo ntabwo ari umukinnyi, ahubwo ni ikibuga akiniramo. Aha, ibyiza mpaka ntitwabivamo. Ahubwo reka njye kureba ko n'ibiryo byahiye. Twanyuze ngo umugore aransuzugura di. Kandi hamagarira abazi ko ndi umugabo sha. Allo? Karame chou. Umva se, nsuye ryari se? Ubwo se urumva nazi umugore wawe ahari? Oya, humura, umugore ndashaka ahantu mutuma. Yego se. Ndashaka ahantu mba mutumye, noneho wowe uhita uza. Erega rya joro ryari ryiza. Wowe se ryakubereye ryiza? Nyine ryari ryiza, n'uyu munsi numpamagara ndaza, gusa ntabwo uri bunkoreho. Ntabwo ndi bugukoreho. Nese urabuje ngo nkucurange? Oya, nuko ntabwo wabinkora pe. Urabizi ikibuno cyawe kimbuza contrôle. Mana yanjye, Yesu we! Mugabo, kumbona ukikanga, mpereza iyo telefone. Wanshinze y'umugore nkwiyame ku mugabo wanjye. Wifuza gukoresha ururimi rw'Ikinyarwanda, kanda 1. Wifuza gukoresha ururimi Iwe mugabo, nari nkuketse, wihangane. Oya, nta kibazo pe, ntabwo naguciye, humura madamu. Ariko mugabo, hari ikintu nshaka kukubaza. Baza, nta kibazo. Mugabo, uri umugore mwiza n'umugore w'umunyabwenge, wahitamo? Nta n'umwe nahitamo, ahubwo nahitamo wowe umugore wanjye. Uko bimeze. Ariko mama, wumvishe ibintu papa akubwiye? Arakubwiye ngo ntakunda umuntu mwiza, nta nubwo akunda umuntu w'umunyabwenge, ahubwo akunda wowe. Bivuze ngo nturi mwiza, nturi n'umunyabwenge. Ariko mugabo, uzi ko ari byo? Oya, ntabwo ari byo. Niko sha, wowe uri kundanye na mama wawe? Ngwino hano. Fasha, uzongera kuvuga mama wawe turi kumwe, nzahita nkuvuna. Mwana we, mwana wanjye, turi inshuti, Icara hano, icara hano tube tuganira, Nka papa ku mwana, Niko mwana we, tangira guhera ubu ngubu ujye unyisanzuraho, ariko n'ubu by'akarusho umfate nk'inshuti yawe, Umfate nk'inshuti yawe. Eee papa, ndibutse. Uzi ko cya gihe turi muri resitora warishaga intoki nkagira ngo ningegera neza neza? Ako sha, wibagiye ko ndisi? Niko madamu, nawe nyumvira uburere uba waratanze. Ni ukuri ubu ni uburere? Si wowe mubwiye se ngo yisanzure? Kwisanzura se bivuze gutuka zo kubyara? Mama yangu. Kandi ubu nagihoma. Aha, ndekera umwana. Oya, uyu ni ukureba jeyi nanjye ku cyakiri kunsubiza di. Ariko kwisanzura ku mubyeyi ni byiza we. Game over. Gusa buriya bugoryi wari ufite bo sinabwibagirwa pe. Ariko iki kiremwa ra? Ariko ubu bwo buragwira. Ariko madamu, uracyafite urubyaro? Kubera iki? Iyi ngege ntabwo nayitunga muri uru rugo. Hanyumva ino nyana y'imbwa di. Nambe nanjye ndi inyana, ubwo se uwo mbyaye ni iki? Ayiwe, anyiciye umwana.